itafari rimeze kuri ya rwose nyagasani ko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Umuganda mu Rwanda umaze kugaragaza ubudasa mu guteza imbere u Rwanda abaturage ubwabo babigizemo uruhare mu karere ka Gisagara naho umuganda uri gufasha mu guteza imbere akarere cyane cyane mu bikorwa remezo mu kuzamura batishoboye n'ibindi reka mu kiganiro isonga mu kwezi imihigo cy'uyu munsi turebere hamwe uko ibikorwa by'umuganda byafashe imbanza bigwiza Gisagara kwishakamo ibisubizo ikaze muri kiganiro cy'akarere ka Gisagara Nditeo Blaise Kigabo Buri mera z'ukwezi mu Rwanda bimaze kuba umuco ko hawe umuganda ngaruka kwezi ufasha mu kwishakamo ibisubizo mu ngeri zitandukanye mu karere ka Gisagara uyu mwaka dusoje naho umuganda wabaye igisubizo mu gushaka ibisubizo mu mpande zose haba mu kubaka ibikorwa remezo ndetse no gusana ibyangiritse kubakira abatishoboye ngo nabo bagire iwabo ukanafasha muri rusange gushaka ibisubizo ku bibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage human security issues Imbanza bigwiza Gisagara uyu mwaka ntabwo zigishidikanya ku byiza by'umuganda ni nayo mpamvu mu kwitabira ndetse agaciro kawo kakiyongera bimaze kuzamuka ku rwego rwo hejuru urakivuze uko mba ndi kunyegana abagenzi banjye tukakora ibikorwa biremezo imihanda n'ibindi bikorwa bitandukanye twashyize hamwe amaboko abatura Rwanda tukubaka igihugu cyacu uburyo bw'umusanzu wo kubaka igihugu cyacu nkanjye nk'umunyarwanda banumva yuko niheseza agaciro kuko ya mirimo yikozwe abana bakabona uko bajya kwiga cyangwa n'abandi bakabona uburyo bagera kuri cya kigo cy'ishuri naragize mu ruhare banumva nanjye ndi umunyarwanda wihesheje agaciro ntabwo twawureka kukubera ko n'ubundi n'ubusanzwe mu buri cy'umweru tuba dufite umuganda usanzwe w'abaturage uba ku wa kane mu gitondo ubwo rero n'ubundi umuganda uyu baduhaye inkunga ikomeye ntabwo twarekera aho ngaho ubwo turushaho kubungabunga ku buryo nimba imvura iguye tureba nimba amazi yawangiza twongeye dukosora amarigore buryo wa muhanda wacu ukomeza umeze neza utongera gusaba izindi mbaraga nk'izi dukoresheje ubutaha tukajya tubikorera atajyamo imbaraga nyinshi muri uyu mwaka dusoje mu muganda hagaragaye mu bikorwa byinshi mu gihe basanaga umuhanda mu murenge wa Muganza abatuye umurenge bishimira ko noneho imihahirane hagati y'umurenge wabo n'indi mirenge igiye kuzamuka kuko imbogamizi bari bafite noneho ivuyeho umuhanda warumeze nabi ari umuhanda urimo ibyatsi byinshi umuntu yahanyuraga yakarabye ugasanga ari kwiyanduranduye ariko igikorwa dukoze kiradushimishije ubundi kuba ukozwe icyo bibamarira bwa mbere ni isuku mu buryo bw'ubuzima umuhanda iyo udakoze ntaba haturiye inzoka zishobora no kubatera zikaza mu nzu zabo ariko kuva hakoze n'abana bazajya bagenda ubona nta kibazo umuganda mbona ari igikorwa cya mbere cyiza cy'iterambere nk'ubu ngubu umudugudu umwe hano ntabwo wari kuzahakora ubu niyo yari kuba ari imidugudu itatu iteranye ntabwo twari kuzahakora umunsi umwe ariko ibi bintu bibaye byiza cyane kuba twahuriyemo hano hari nk'abantu baturukaga ruguru iyo ngiyo baza baje kureba nibwo n'ikigo cy'amashuri kiri hariya bakaza kureba inyubako zihari nshyashya byabavunaga baza mu mikuku hari hameze nabi ariko ubu ngubu kuzajya baza cyangwa n'abaturuka ari abajya ku isoko ku Gisagara biraborohera baza ntacyo bikanga abaturage kandi muri uyu mwaka ushize kimwe mu cyo bishimira cyane ni uko barakoranye umuganda n'ingabo z'igihugu ibi bemeza ko bitahozeho ndetse ko ari ikimenyetso cy'imiyoborere myiza iranga u Rwanda no kwegereza ubuyobozi abaturage yemba mbona ari igitangaza nkanashima leta y'ubumwe ku bw'ibyo yaduhuje ikatumara n'ubwoba
ntago kera byakundaga ko umuntu akorana umuganda n'ingabo z'igihugu nta nubwo twababonaga mu cyaro kera nkiri umwana babonaga mu ishyamba baje ngo kumasha ntitwana babonaga twarabatinyaga ntitwahageraga ariko ubu turabakora mu ntoki ubu nabashuhuje niranwe nabo rwose ndumva ari ibintu byiza cyane ikintu ngiye gukora kugira ngo utazongera kwangirika nzajya mfasha baturage bagenzi banjye abenegihugu twitabira umuganda heye kudusibana ahubwo duje dukomeza tuhakore dushishikariza n'abantu bahaturiye begereye amasambu y'abakora hano bajye bahakora bahinge banasukure ku mirima yabo kugira ngo umuhanda utazongera gusiba nyuma ya buri muganda ngaruka kwezi abaturage bagiranye ibiganiro binyuranye n'abayobozi birimo ibigamije kuzamura imibereho myiza yabo kwita ku bikorwa remezo kurengera ibidukikije kwimakaza imiyoborere myiza n'ibindi ariko by'umwihariko mu mbanza bigwiza akarere ka Gisagara abaturage bahawe umwanya wo kubaza ibibazo byabo ndetse bagahabwa ibisubizo mbaza bigwe nta mubyeyi wo kubyara mu rugo nta mubyeyi wo gupfa byara nta mwana wo gupfa vuka kubera icyo amavuriro ari hehe uwo muhigo ukabugize ute ureshejwe kwivuriza hafi icya kabiri umuriro w'amashanyarazi iyo murebye hano mbona ari ibintu bisanzwe ni mucomeke mu ngo zanyu buri wese ashyiremo nyakubahwa perezida wa repubulika yabahigiye ko mwabonye ko mu karere ka Gisagara imirenge yose imaze kugira umuriro w'amashanyarazi ni ikintu gitangaje cyane tuvuye kuri zeru umuriro w'amashanyarazi mu mirenge yo umuriro w'amashanyarazi mu tugari 57 muri 59 aha amazi nayasabye kera noneho yaje amazi yahageze kuvuga hari umushinga wa division tujye gufatanya ufatanyije na karere ubu gahundira hari baje gupima narabibonye amazi uyu mwaka utaburarangira uyu dutangiye amazi mwabibonye ko batangiye kubaka cyo ni kizere nacyo imyaka yose mumaze murayise kuvuga ngo iyo ni imihigo y'ubuzima bwiza bw'umuturage nkomeza cyendekera batwoherereza imbuto mwabonaga amakamyo aza muri muganza na hehe barayabonye ntimwayabonye kereka mubaye indashima imyumbati imisozi ubu inzara yagize ite yavuye wayitaka ni kimwe n'uko abantu baba barimo gutera imbere wowe ukicara ukarira ibyo hari ibibazo byagiye bigira gute bikemuka ikindi ni ibigori gahunda ihari ni iki ni yuko tugiye gushyiraho amakoperative noneho abantu bakajya babagurira utarinze no kubihungura mu makoperative kugira ngo abagore kubera ko bavunikaga bahungura bagosora ni iki ubu ni ukuvuga ngo tekinoloji igezeho bazajya babigura bikiri ku gitiritiri babitware ubahereze bapime ibiro bakoreho bice by'igitiritiri ubundi bagende nawe witahire n'amafaranga menshi cyane umuganda uzakomeza guteza imbere u Rwanda byo ni ihame ntakuka umuhigo mu karere ka Gisagara ni ugukomeza kongera ubwitabire bwawo ndetse no kuzamura agaciro k'umuganda kugira ngo imbuto zawo zigaragare reka mbashimire mwanya natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'akarere ka Gisagara uyu munsi twarebeye hamwe bimwe mu byiza umuganda wagezeho muri uyu mwaka dusoje wa 2018 ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye ibisobanuro birambuye wasura urubuga rw'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov.rw ndangije mbifuriza umwaka mushya muhire na Riteo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese